David izina ry'umuhungu ukunze kubyara abana benshi. David ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rifite inkomoko mu Giheburayo, rikaba risobanura ukundwa. Dore bimwe mu biranga abantu bafite iri zina. David ni umuntu ukunze kubyara abana benshi, ni umunyamahirwe mu buzima kandi uhora yishimye. Ni umuntu ucisha make ariko akagira igitsure, akunda kwisanzura kandi rimwe na rimwe akavuga make. Akunda ibintu byo gusetsa ntiyabaho atabikora, nko kwigana abantu, gukinisha abana bato, gukubagana cyangwa se ibindi bisekeje. Ni umuntu ushyira mu gaciro kandi ureba kure mbere yo kugira icyo akora, agahuzagurika gake gashoboka. David agaragaza amarangamutima ye cyane, ikintu cyoroheje gishobora kumukomeretsa cyangwa kikamushimisha ku buryo burenze urugero. Arihangana kandi kuba yitwa David bimwongerera icyizere cyo gukora cyane, akagira icyo ageza ku bandi. David akunda gukora wenyine, akifatiraho imyanzuro ndetse akifatiraho urugero, akireberaho mu byo yagiye yica cyangwa akabikiza. Mu ikoranabuhanga asanga ari umuntu uzi guhanga udushya, azi gucukumbura kandi akunda ibintu bikoze neza. Ngibyo ibiranga abantu bafite iri zina.